Ikaze nshuti bakunzi bacu, nk'ibisanzwe nkora mbifuriza ibihe byiza. Uyu munsi ngarutse nje kubagezaho amateka atangaje ya Nyabingi. Waba warigeze wumva aho Nyabingi? Hari amateka atangaje ya Nyabingi, umugore wakuye benshi umutima, abagabo bakamutinya. Ntimucikwe nibyo mbateganyirije uyu munsi. Nyabingi ni umwe mu bagore bavugwaho inkuru zitandukanye mu mateka y'u Rwanda. Hari abumva iryo zina bagasesa urumeza, abandi bakamufata nk'igikomerezwa, Imana, Sekibi n'ibindi byinshi. Nyabingi ubundi yari umukobwa w'umwami Ruganzu II Ndoli, wayoboye u Rwanda mu ntangiriro z'ikinyejana cya 16. Ni umukobwa yabyaye ubwo yari yarahungiye i Karagwe kwa nyirasenge Nyabunyana. Muri icyo gihe yari yarahunze, nibwo Ruganzu yahuye n'umugore w'umunyakaragwekazi babyarana umwana w'umukobwa bamwita Nyabingi. Ubwo igihe cyo kubunduka cyari kigeze, Ruganzu yasubiye i Rwanda asiga Nyabingi kwa nyirasenge kuko cyaraziraga ko umwami ahungukana n'umugore yashakiye mu buhungiro cyangwa se abana yahabyariye. Nubwo Ruganzu yasize umwana n'umugore we i Karagwe, yasize ababwiye kuzajya mu Ndorwa ahari Gicumbi, Nyagatare n'uduce two muri Uganda kuko yari afite umugambi wo kuzigarurira ibihugu byo mu Ndorwa no mu Bugara. Igihe cyarageze Ruganzu koko atera Nzira ya Muramira umwami wo mu Bugara aramwica, bityo Nyabingi nawe aza gutura mu Bugara nk'undi munyarwanda wese usuhutse. Iminyago yose yafashwe ubwo Ruganzu yateraga u Bugara bayigabiye Nyabingi aba umwe mu bagore bari batunze cyane mu Bugara. Ikindi Nyabingi yamenyekanyeho aho mu Bugara nyine ni ubuntu bwinshi n'ubugwaneza ku buryo abari bahatuye bahoraga bamuzanira amaturo y'ishimwe, abandi bakaza kumuhakwaho. Ubukungu yari afite bwatumye abagabo bose bamutinya ku buryo yarinze apfa nta mugabo ashatse. Umusizi Nsanzabera Jean de Dieu, inzobere mu mateka y'u Rwanda, avuga ko ubwo Nyabingi yari agiye gupfa, yahamagaye abaja be n'abagaragu, abihera bwa butunzi bwe bwose ngo bazabigabane. Barabigabana nk'ikimenyetso cyo kuzahora bamwibuka, bamushyiriraho imigenzo yo kujya bamuterekera, baje no kwishyira hamwe biyita Abagirwa nk'abantu bagizwe na Nyabingi, bagatunga bagatunganirwa. Uwo muco wo guterekera Nyabingi wahereye aho ukwira mu Banyarwanda bose, aho uwabagiriye neza na nyuma yo gupfa bahoraga bamwibuka. Ngayo nguko amateka, amavo n'amavano. ya Nyabingi, umugore watinywaga n'abagabo, akaba yararinze atabaruka nta mugabo ashatse. Ndabakunda cyane, ibiganiro nk'ibi by'ubwenge kandi bicukumbuye ni akagaruka. Ufite igitekerezo wakwandika aho hasi muri comment, ukunze ibiganiro byacu wakanda aho ngaho kuri like, ushaka kubisangiza abandi inshuti n'abavandimwe baherereye hirya no hino wakora share. Naho ubutaha, cawu cawu.